Ambo ni innovation ntago aho ukora ibintu bimwe kuko indi mwitera bwaki. Ntago nabye expectingaga kuko nari nyine navanise. Harabambanjirije wenda byanze ikibuga cyanyereranye nkavuga ni ibaze nange ngiye ubikagenda gucyo n'ukuntu navunitse integura nyine ugasanga umuntu acyafite aho kavuye mu mutwe ariko ubwo kune nateguye stage navuze ndajya ne navuze nti ndategura isomo rya pirate noneho audience yose nari ndayigira bari abamuyoboke bari abirabisaza byose kumva birabisaza byose nyine bibyibushe niyo kabonye ngahe muyoboke muyoboke yabonye 11 ku ijana numuswa numuswa n'umuntu ari kumutera n'inkoni ubona biterwa n'iki buso kwa muyoboke numara kuzamuka ehe nimara kuzamuka mfite intego zo kuzaba umu gospel artist nzaba umu gospel artist uririmba se ndaririmba afite indirimbo imwe gusa nuko nabuze ibice byo gusohora uzi kuririmba se The Choice Live Yo yo this is the pirate ministry wa magende gutuka muri ministry shingwe gusimura no kurengera ikifumi nikwi yo hamubonye ari gutuka muri Jane's comedy ariko z'iki kiboro wambaye itaburi anambaye itaburi no mutsine naje nka messi ye pirate pirate ya ese uruhinduka ambo ni innovation ntago aho ukora ibintu bimwe kuko indi mwitera bwaki stage ukoze hano ubonye kuna abantu bakwakiriye ya ndabibonye banyakiriye neza cyane Aki faranga waramenye ifaranga mbo sinzi ntago ndareba kuri momo bara ko nari ndi mukavuye ko kwegeranya ibintu niki ako nyine bamaye n'uduceri mu ntoki ifaranga ryabonetse mbo eh ko biri umeze neza nchimi imana kabisa koze ku muri serie imana kandi useta eh muri serie kandi useta mani oya nandi serie mani bara nabaye nka se nabaye serie wabura ntabwo wanyweraho namasa ariko ndaho nyine Nyende kwibaza ikindi ndacyari kwibaza ibintu nkoze n'ukuntu wenda nari mfite ubwoba n'iki. Uri mfite ubwoba? Eh nari mfite ubwoba. Ko bitagaragaragaza. Nose ko tutaza hazaza hazaza agomba kudutera ubwoba. Nubwo ngiye kwizi ibintu bya danje utekereza ibikurikiraho ukavuga ati ndapfuye. Nyine ubutekereza iyo mudu vuyemo uburyo Imana igufashije uburyo abafana bakwakiriye. Ntago nabye expectingaga kuko nari nyine navanise. Harabambanjirije wenda byanze ikibuga cyanyereranye nkavuga ni ibaze nange ngiye ubikagenda gucyo n'ukuntu navunitse integura nyine ugasanga umuntu acyafite aho kavuye mu mutwe ariko urabona ko tugeze kano kanya uri top navuga kuri mu ba top hano muri jeans ba muri jeans baba jeans sibyo nirihe banga ibanga ni naramanje ndisobanukirwa naramanje ndisobanukirwa menya ko urwenya ndushoboye ari ngiye ubwanje n'umutima nama wanje nabo nabibwiye nabandi bo ku ruhande maze kwisobanukirwa nibwo nahise mfata akanya ko kuza muri comedy muri comedy harabona sanzemo ngiye noneho nazanye content yanjye yo gufata buri kintu cyose kiba mu isi kibaho gisanzwe kiba nge nkakigira pirate mu buryo bwanje nkagihindura niyo content yanjye ngo gukura nkashyiramo n'udushya ejo naje nasezeranye ejo nazanye bibira ya pirate ejo nazanye amakuru ya pirate naje ndi mwarimu ejo wenda nzakora na divorce ya pirate nzakora ibintu byinshi nyine ni innovation hari abantu batabonye ku reactinze ikintu kitwa rero uyu mwarimu tunyemo muri story yawe kuno rimeze kunyuramo gusa muri story story mbo ntago nayirangije kuko ari gihe ntago iyo ugiye imbere hari reality za stage ntago wavuga ngo ntago umera nk'iro bavuga ngo ibyo nateguye nibyo ndakora ari igihujyana n'abafana nyine ukagenda na audience ukuntu imeze ubwo kune nateguye stage navuze ndajya ne navuze nti ndategura isomo rya pirate noneho audience yose nari ndayigira bari abamuyoboke bari abirabisaza byose kumva birabisaza byose nyine bibyibushe kumva birabikwerere byose nubwo ari bakuru nkabagira abanyeshuri bo muri Toronto ne nateguye isomo ndibwigishe rya pirate nari nariteguye nkaza no kubaha n'amanota niyo kabonye ngahe muyoboke muyoboke yabonye 11 ku ijana numuswa numuswa n'umuntu ari kumutera n'inkoni ubona biterwa n'iki buso kwa muyoboke buswa bwa muyoboke eh arashaje arashaje imyaka myinshi uko iki iyo nibavukiye rimwe narumvishe ngo bakigonje ari akarurumba arashaje umaze kuza kuba ikigali cyangwa urakibereye mu cyaro aha ndakibere mu cyaro ejo ndambuka ndasubira Musanze ntabwo ndangira inshingano nyinshi nyine za ariko urwenya rw'Imusanze rumaze gufata Kigali abanyamusanze abanyamusanze eh bamaze kugira biri guterwa n'iki sinzi cyangwa ufite umuti umuti se ako mumenza hari tuzabwira abashakashatsi bakaturebera niba nta ibirayi niba bitagira abantu abanyarwenya ibyo bibayo urya nk'ibirayi bingahe by'ibirayi ibirayi nk'ubu ngubu ntari mu rugo batetse ibiro bibiri kandi iyo ndiyo bateka bitandatu ubwo ni urya bine ndya bine nubwo ntangana nabyo warangije kaminuza
Oya ntago ndayiga nasoje secondaire gusa. Yose warayize cyangwa yarakwize? Oya nize narayize secondaire mburu gushobozi cyategereje nyine. Tegereje uracyategereje Imana. Amahirwe ya kabiri yaya. Urasenga se? Eh ndasenga cyane. Senyere? ADP. Yahese. ADP nyakinana. Aha. Iyo bagiye kuvuga mwaramutse. Imusanze bavuga gute? Mwaramutse? Mm. Mukirimo iki musanze se? Eh. Oya bavuga mwaramutse ahubwo uburyo bagusubiza wende. Ehe. Wowe uravuga ngo ndamuze ngo mwaramutse mu gitondo. Nagusubiza ngo yego. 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 Iraye givahe. Yego. Nange naravutse ndabisanga. Iraji yaniga. Yego. Ndagukundaga. Ndagukundaga. Aga amazi gagiye. Ubwo umutobe bagubikaga muri firigo. Urugumuguru nigo mwiza. Yes man ndagushimiye kora kuri gutibika nakaboro gatuje ashaka ko tuganeho tuganeho bya fresh ako nakifuza kumenya ngo imigabo n'imigambi yawe ni iyi imigabo n'imigambi yanjye muri kariyeri yanjye muri rusange eh ni ushaka ko n'ahandi wende ufite imigabo hamwe ahandi ufite imigore Jane's comedy nayijemo kugira ngo nyine inzamuri ngaragaze nkuko nda narifite iyo mpano wenda yo gusetsa numara kuzamuka eh nimara kuzamuka mfite intego zo kuzaba umu gospel artist nzaba umu gospel artist uririmba se ndaririmba afite indirimbo imwe gusa nuko nabuze ibice byo gusohora uzi kuririmba se eh uzi kuririmba ndageragezaga ngiye dutemo indirimbo ngiye numva ari fresh kwahiruka mbatemo iyo nasohoye cyangwa na na we dutemo iyo umve yabirenze hano kuburyo umuntu ashobora kuba yavuga ati hano numu gospel wanyara amafaranga turayashora kandirimbe okay ntacyo ba muri korari kandirimba indirimbo ya korari ya ntaribe ba muri korari yitwa yakine yakine eh naririmba kandirimbe one verse one chorus uko turi kwihuta hahirwa bafite inzira z'igisiyo ni mu mitima yabo abo ngabiyo bageze mu gikombe cyitwa baka bagihindura kuba ahantu hamasoko imvura y'umuhindo icyambika imigisha Nimuze dushimu iteka waturinze mu bihe bishize yabanye natwe ibihindizo by'ibyuma yabiciye mo kabiri icyubahiro nike ibihe byose icyubahiro nike ibihe byose hari kibora uvuze ngo nimba ari igitwikiriza igi ngigitwikiriza ibiki mu ndirimbo ibihindizo by'ubyuma se eh hari ahantu uvuze ngo igitwikiriza niba ari iki mu bihe bishize yabanye ibihindizo by'ubyuma muze dushime ahirwa bafite inzira zi indirimbo rakibagira eh mu gikombe cyitwa baka bagihindura kuba ahantu hamasoko imvura y'umuhindo icyambika imigisha ni igiki eh ni igikombe babavuga igikombe ni igiki igikombe nyine ni ahantu nkuko bavuga mu gahinga igikombe Nahinga naho kandi urazimije. Nyine nkuko bavuga, ngo ndavuze ngo kumpinga y'umusozi ni at the top of the mountain. Cyase hejuru y'umusozi nyine. Kumpinga none ugasanga wenda ko mu gikombe ni hahandi wenda uburi nka hagati y'imisozi ibiri. Ikakayira kaba karimo niho bita mu gikombe. Wize iki muri secondaire? Nize lettre, nize alfaka, français, littérature. Warimo n'ikinyarwanda. Sibyo? Ikinyarwanda urakize? Kubaza tubaza dutatu tw'ikinyarwanda urambwiye ibyo ari byo. Ururimi ruba ruri rurerure ni nkimenya ndagusa nabi ndakubaza urugufi nta kibazo ururimi abari kugari cyane naje nko kubita utuntu tubiri tw'ikinyarwanda ewa nabi ntamowe gusa kinyarwanda urakize ikinyarwanda se base ntari ndagerageza nyine kugerageza ndabyumva ariko byibuze urakize inyumba ni iki inyumba inyumba ni inyumba ni si nagace kari mu nzu ashobora kuba ari mu nzu muri salo inyumba hari ubwoko bw'ibishyimbo bita inyumba komeza n'ikindi ikindi ruvonyeza icyo bisobanura ruvonyeza ni ukuvonyeza ruvonyeza ehe kuvonyeza no kugira gute cyangwa ruvonyeza n'umuntu ugira gute cyangwa ikintu kigira gute uvuza karuru mu bintu bidafatika nani kina ba nyo bita kuvonyeza ah akandi intamati cyangwa intamati intamati intamati
Sha diplome bayinyake pe. Eh? Diplome bayinyake nta kinyarwanda. Ngute bakandi. Ntari. Cyangwa utumanze no gusubiriza. Manze tuntsubize ntari. Utwo tubo. Uvanga inyumba ni inzu ngari cyangwa inzu nini. Nyumba ko uri hafi. Ariko ngo ndi gukorera imineke mwabampi wampa nibishishwa. Oh ya nta. Unavuze ibintu byerekanye inzu sina. Ngo munzu. Wewe wavuze ngo ni munzu. Uko biko nyine inzu yaje mu byo nasaba. Icya leta nuko bagukoreraga. Icya leta nuko bagukoreraga. Bampa yubwitabire mwana. Ruvonyeza. Ni ikintu kimiragura nyine kwa kintu cyo kimiragura cyane. Eh kimiragura vuba. Niyo bitaruvonye, niyo niyo ruvonyeze. Intamati ni imfizi y'inzovu. Ka mwana koko ibyo bibazo wabikubaza. Nyumva iza gy'Imana. Imfizi y'inzovu. Ndo ite namati. Nka bya bibazo byo. Hanyuma utabutundise cyangwa twitusoza. Dusoza, dusoza nta mukamwe ntari. Aya reka mutema kandi kamere kamutema kandi kamwe n'ubundi diplome tuyigaragaze ko tugomba kwicisha n'acyo ministeri bacishe mu ikaramu ikindi iyarutare ni inki inyarutare iyarutare iyarutare ni inka y'umugabo witwa rutare mwana mbabarira natsinze icyakabiri icyo basi cyanyuma umuraru ni iki umuraru ni ikintu cyararutse uzinga Inka? Eh. Ntazunze. Inka nazunze. Uri karitse y'iwacu borora inkwavu na sumbirije. Umuraru ni umwanya wo hagati yicebe n'inda y'amaganga. Ako mwaba yampaye inkizira amabere. Ndagushimiye cyane brother. Thank you so much. Thank you. The Choice Live.